When you say you're going to do something, nubwira umuntu ngo ugiye kumukorera ikintu cyo gukora mbega ugirinde ijambo ryawe. Because your word is your bonds. Kubera ko ijambo ryawe nicyo kintu ugomba kwizirikaho, nicyo cyonyine ufite. And money, you make money if you get a chance. Nubona amafaranga yo gukorera amafaranga, uzakorere menshi mwana wanjye. Stupid like your father. Ntuzabe ikigoryi nka papa wawe w'umukene, uzakorera amafaranga menshi. Money, son. Kuko ufite amafaranga ibintu byose birakorohera. Niwo murage ari guha umwana we. Ntuzanywe itabi cyangwa urumogi.